Radio Bumwe uyu munsi turi kuwa gatandatu itariki ya mbere z'ukwezi kwa munani umwaka wa 2021 tukaba tuje muri studio za Radio Bumwe nk'uko bisanzwe buri wa gatandatu tukaba dufite umutumirwa w'imena ariwe Carine Kanimba Carine Kanimba ku bantu batamuzi akaba ari umukobwa wa Paul Rusesabagina akaba ari we turi kumwe muno munsi uruze kuza kudufasha kuba yagira ibyo yadusobanurira mu bijyanye n'urubanza rwa Paul Rusesabagina Carine Kanimba mwaba mutwumva ngo musuhuze abakunzi ba Radio Bumwe n'abanyarwanda bose muri rusange Uraho François ndabashimiye kuba mwanyumiye kuri ino show ndabasuhuza mwese. Murakoze cyane Carine Kanimba ni iby'agaciro kuba uyu munsi tubafite muri studio za Radio Bumwe si ubwa mbere mwaba muhaje ariko tugumye kubashimira cyane kuba mwigomwa umwanya muto muba mufite ariko mukatuboneramo umwanya mutoya mukaza kuganiriza abakunzi ba Radio Bumwe n'abanyarwanda bose muri rusange nkaba ngiye kwinjira muri iki kiganiro mvuga nti Carine Kanimba tumaze iminsi tubona ibinyamakuru international twatangiye mu mezi yashize twabonye article yasohotse muri New York Times tuza kubona indi yaje gusohoka muri The Guardian twabonye n'iyasohotse muri Washington Post ariko ejo bundi twabonye noneho ikiganiro kirambuye giherekejwe na article nanone yanditse cya CNN bavuga ku rubanza rwa papa wanyu ariwe Paul Rusesabagina nkaba nifuzaga kugira ngo mbabaze ese ko twabonye hanini mu biganiro wagize mu ino minsi ya hafi ahangaha mwibandaga kuri kiriya kibazo cya guverinoma y'u Rwanda yaba yakoresheje software ya Pegasus kugira ngo bajye bakurikirana amademarishe cyangwa gahunda zose zawe waba ubamo cyane cyane ko tubizi ko ari n'ibyaha mpuzamahanga baba bakora iyo binjiye mu buzima bwite bw'umuntu bagashaka kugira ngo bagukurikirane cyane cyane ko noneho icyabibateraga bo yari ugushaka kumenya gahunda zawe izo zose ibikorwa byawe ari byo byose wenda byaba bijyanye n'urubanza rwa papa wanyu none Carine mwabitubwiraho iki mujya kumenya ko Leta y'u Rwanda yaba ibumviriza ikoresheje iriya software ya Pegasus mwabimenye mute mwabwiwe n'iki Carine Bon, hari hamaze igihe ko twatekerezaga yuko Leta y'u Rwanda itwumviriza ibikurikira inatumeka hari hamaze amezi menshi amamwa menshi tubona ibintu dukora abantu twandikira abadepite ari hano muri Europe cyangwa muri Amerika baza kutubwira nyuma ko abantu ba guverinoma y'u Rwanda baje kubaprosha nyuma y'uko twavuganye tugenda rero twasubisonaga deja ko batwumviriza cyangwa ko hari umwe muri twe bakurikira ariko noneho n'ikindi kintu cyabaye muri avril umwe muri baravoka wacu yagiye kuri prison kureba papa nkuko akundi visite habituelle kugira ngo batravaye ariko noneho bamufata document ze zose barazisoma bashakisha urupapuro rusinyi ko papa yagombaga gusinya abavoka bacu bo mu Rwanda nta kintu twari twababwiye iyo conversation yuko papa akeneye gusinya urupapuro yari yabaye entre abavoka bacu international na ekipe yacu ya ekipe ikora buri munsi pour la libération papa aribo bonyine bazi iyo existence yuko papa agomba gusinya iyo document ariko abavoka bageze muri prison barashatse mu madokument yabo yose ari ku rupapuro bashakaga ku buryo n'icyo gihe twamenye yuko umwe muri twe bakurikira bafite accès kuri information ziri privée confidentielle zacu tutarana partaja kumwe n'abandi bari mu Rwanda donc bo baje donc hari hamaze igihe tubizi tubikeka ariko tutafite preuve tutafite confirmation rero muri avril naho aba ekipe ya Amnesty International ikolabora kumwe na aba journaliste ba Forbidden Stories ni collective ya journaliste benshi bo ku isi baje kunsanga hano mu rugo bambwira ko bakeka ko GSM yanjye iri yabaye infecte n'iyo software Pegasus
bambaza nimba bashaka kuyirebamo. Déjà njyewe nagombaga kubagirira icyizere cyangwa kubagirira confiance kugira ngo nemere bahaje se mu yanjye ngo bakoreho investigation mbatanze ubuzima bwanjye bwose. Ariko natwaremeye barabisha barebamo bahita basanga ko effectivement Pegasus yari irimo kandi hari bamenye ko byatangiye muri janvier. C'est possible que y a date attendue en Bélé, ariko confirmation va avoir il y a trace des investigations ça vous hésite en bilan mois de janvier va qu'avant expliquer yuko kuba janvier kugeza juillet et de rebambe la gayeur rapport en va dans des analyses zo c'est ko va GSM y a rivi sur écoute ko téléphone y a rivi sur écoute ko va kurikira ama conversation y a ngiye bashaka kumubiriza ama appel nagiraga bashoboraga gusoma ama message text twanoherezaga cyangwa nandikiranaga na famille n'inshuti na ekipe yacu namwe mwese twandikiranye nabyo barabibonye noneho bakaba banafite accès ya conversation na pardon bakanumviriza nama appel nagiranaga nabo ba diplomate cyangwa ba politicien muri conversation twagiraga na kumwe nabo kugira ngo badufashe kusoba papa kuvana papa mu Rwanda. Donc ibyo byose twagize rapport ya forensics report ni investigation detaillée ivuye kuri iyo kipe ya Amnesty International yerekana amasaha n'iminsi yose bagiye binjiramo ni date bagiye bahitamo. Rero ni gutyo twamenye yuko izo conversations zose ari izihe bagiye bumviriza ari noneho tumenya yuko tujya kubonana na ministre w'umubiligi ministre Sophie Wilmès ministre des affaires étrangères naho bari barimo barayumviriza kugeza 30 minutes twavuye muri iyo nama niho bahagarariye uwo munsi kuyumviriza. Bishaka kuvuga ko ibintu byose navugaga ibintu byose n'échangeaga byari biri surveillé. Donc niyo rapport batuhaye ariko ikiza nuko nubwo bakomeje kubikora ibyo ngibyo nubwo batwumvirizaga nibyo nubwo badepensije amafaranga y'abanyarwanda kugira ngo baze kuya depensa kuyaperda batwumviriza ntago bashoboye guhagarara kwa leta yuko aba Union Européenne ikora resolution ikundana u Rwanda ivugira papa. Nago bashoboye guhagarara ku kwa leta le parlement belge ngo nayo ikore resolution ivugira papa cyangwa resolution yo muri les îles Baleares cyangwa n'aba congressman b'abanyamerika bavugira papa. Ibyo byose nubwo bari bafite accès kuri information zanjye babikurikiraga byose bakajya no gusanga abo badepite twavuganaga nago bashoboye kubakumvanka autrement bababeshya ibindi bintu kuko bakomeje kudushyigikira. N'ubu ngubu ibyo bya Pegasus byerekanye ko u Rwanda rutafite problème yo kutraversa ama frontière internationale akajya kwica amategeko les droits humains et les droits privés z'abantu mu bindi bihugu hanze y'u Rwanda. Rwose Karine ni ikintu umuntu ibi ngibi bishobora gutera kwibaza. None Karine waba ukeka ko guverinoma y'u Rwanda yaba igutinyira iki? Turabizi twese nanjye ndibuka umwaka ushize ko bigeze bakekaga ko bashobora guhagarika radiyo ubumwe bangabyeho igitero ku buryo imwe fone yanjye icyo gihe Skype bashoboye kuyifunga ariko ntabwo aribo bagiye mu mashuri ya IT bonyine ibyo ari byose natwe twashoboye gukora ubundi bushakashatsi dukora ibindi bishobora gutuma radiyo n'ubundi ikomeza dufatanyije na ekipe tekinike dufite tuba twibaza tuti ni iki gituma mu by'ukuri ubona ko batewe ubwoba n'umukobwa Karine Kanimba. Igihugu cy'u Rwanda gifite za ambasade nka 200 gifite ambasade birimo abadiplomate benshi cyane gifite abaministre gifite abadepute gifite abasenateri bafite means zose kuba bakora diplomasi gukora ibintu mu mucyo ariko ukabona ko bafitiye ubwoba umwana w'umukobwa Karine Kanimba. Ibi bintu kuri bo byabishatse kuvuga iki kubona igihugu nka kiriya gifite ubushobozi bwose gifite za ambasade nyinshi cyane gikora za lobbying gifite n'amafaranga yo gutanga ariko ukabona ko
bahangayikishijwe n'umwana w'umukobwa Karine Kanimba. Njye nkeka yuko nuko bazi ko bakoresha ibinoma, nuko bazi ko babeshye papa, kandi baratinya yuko ibinoma byabo byose biba expose abantu babone ukuri y'ukuntu iriya itayikora n'ukuntu bagirira nabi abantu. Biriya byose impamvu famiye yacu yahagaraye yahagurutse nuko papa bamushimutse baramutortura bamwima tous ses droits légaux et os kuva yuko bagerageje no kumwima ibiryo. Ibyo bintu ntabwo ari inhumane, ni inhumane kandi nta muntu ubishyigikira ku isi, kandi n'icyo batinya nuko abantu barabibona kandi ntabwo bakishobora kubeshya ngo bikunde. Akariyo mpamvu nkeka ko bashaka ku bemeye kupfucuza amafaranga y'Abanyarwanda kugira ngo baze kutwumviriza, nuko bazi neza ko babeshya kandi baratinya ko biboneka. Ariko malheureusement pour eux biraboneka, abantu bose bo ku isi barabibona kandi tuzakomeza tubyexpose. Ikiri important muri ibi ngibi nabyo ni uko kuva papa agera mu Rwanda bamugiriye nabi, bicaye amategeko ye yose bamugiriye nabi, noneho barangije no kumutortura, natwe baraza baradushaka, baraza baratwumviriza, baraza baragerageza kutwintimida, baraza baragerageza kutucecekesha. Ariko ntabwo birakunda, ntabwo byakunze kandi ntabwo bizakunda. Tuzakomeza tuvugire papa n'ibinoma byabo byose tubyerekane, abantu bakomeze batusuporte, baze basange ino ibintu turimo, kubera ko nimba byashobotse kuba kuri njyewe kuri famiye yacu batwumviriza kuri ya, Abanyarwanda bose barabizi neza ko iriya leta ibumviriza, naba benshi barabizi kuri bakurikira, ntabwo ari twebwe twenyine twari muri iriya histoire ya Pegasus, n'abantu b'Abanyarwanda benshi, pas seulement Abanyarwanda, hari n'abandi bategetsi des états voisins cyangwa no muri Afrique du Sud cyangwa nabo hano mu Burayi. Donc ntabwo turi twenyine, kandi nabyo byongeye kwerekana les tactiques za Kagame, kandi abantu ntabwo bakibishyigikiye, abantu nabo batinyutse guhaguruka ngo nabo batangira kuvuga. Urakoze Karine. Hari umucuranzi bita Koffi Olomide niwe bigeze kurimba ngo ikinyoma gifata esanseri kikagirayo vuba vuba, ariko kuri gufata esikariye kukagenda buke buke, ariko iyo kuri kugezeyo cya kinyoma kikubita hasi kigahwera. Njye nkeka yuko hari ibyo birimo kugenda byigaragaza. Iriya leta ya Kigali nta gitabeshya itagize gute, ariko kwa kuri kugenda buke buke iyo kuhageze cya kinyoma kibura aho gikwirwa. Nayo nzanye mwako kantu kubera ko nayo ngiye gusimbukira ku muntu bita ministre w'ubutabera ariwe Businge, Johnson Businge. Turibuka ko ubushize ubwo twabonaga kuri Al Jazeera berekana ukuntu bamubaza ku bijyanye n'ifatwa rya Poste Sabagina, we yarabimo bwa mbere yarabihakanye, ariko haza gusohoka video arimo akora training. Ukibaza ministre muzima ujya guspending amafaranga y'abaturage ngo akajya gukodesha cyangwa akajya gukoresha ikigo cyo kiri mu Bwongereza ngo kimufashe ukuntu ashobora kubeshya, ariko nk'uko dusanzwe tubiza abazungu mu muco wabo kubeshya ntibikunze kubaho. Njye nkeka ko n'iriya video babonye ko biri too much bakayisunikira Al Jazeera. Twabonye Businge arya iminwa, bukeye bwe bongeye kumubaza bati ese ninde wazanye, ninde wishyuye indege yashimuse Rusesabagina, bati twarayishyuye. Ariko ni nyuma y'uko umunsi ubanza yari yabihakanye. Twongeye kumubona n'ubundi ntaragaruka kubaza ku bijyanye na CNN ikiganiro wagiriyeho. Nabonye umunyamakuru wa CNN ejo bundi arimo kubaza Businge, ministre Businge n'ubundi, ku bijyanye nino software ya Pegasus niba bayikoresha. Businge yarongeye arahakana ngo ni ukuri kw'Imana ngo Leta y'u Rwanda ngo ntabwo yigeze ikoresha Pegasus mu gushaka kumviriza Karine Kanimba. Hiyongereho n'umugabo najyaga nkeka ko ari umuntu udakunda kuvuga, uriya ministre w'ubunyi n'amahanga ariwe Vincent Biruta, nta gundi yarakunze kwivuruguta mwaya manyanga n'ububeshyi bwa FPR, nawe yarangije gushyira ikiganza cye kukifuruguta mu mwanda w'ibinyoma. Nawe yarabajijwe ati ntabwo Leta y'u Rwanda yigize yumviriza Karine Kanimba.
Karine Kanimba ibintu bya Johnson Busingye ministre w'ubutabera ari nawe ufite mu nshingano urubanza rwa papa wawe bika n'uyu ministre w'ubanyi n'amahanga ari we Vincent Biruta bose ubona ko aho bahuriye n'urubanza rwa papa wawe kubera ko mu buryo international hari ibihugu byinshi Bubiligi Abanyamerika Community Europeane bose barimo kubabaza ibijyanye n'urubanza rwa Paul Rusesabagina ibyo bigaruka kururi ya Vincent Biruta mu ministre w'ubanyi n'amahanga hakaza n'ibijyanye n'ubutabera nyirizina ari we Johnson kuba twabonye Johnson yikubita hasi akarira rwose agasasa imigeri ati n'ukuri ku Imana leta yacu ntago yigeze bumviriza Karine Kanimba iki kintu wakibonye gute Karine ibyo byerekana ko ahantu hose abaministre abari bo bose b'u Rwanda cyangwa na president Kagame ahantu hose bajya abantu babasaba ibyapa barabasaba ngo urubanza rwa Rusesabagina babasaba ibya ses droits humains, his human rights, babasaba ukuntu yagezeyo nta kiriya kibazo ko cyo kumushimuta n'ubwo abajuje mu rukiko baje kubeshya ngo babyo ibyo biremewe turabyemeye ntabwo ibyo bikunda ahandi hantu ibyo nimba bikunda muri sisiteme korompuye yo mu Rwanda hanze y'ahandi ntago byemewe kandi abantu ntago batinya guhaguruka ngo bakabyerekana bakabivuga ari nayo mazo mpamvu uwo munyamakuru wa CNN yarakanze cyane kuri ministre Busingye amwumvisha ko ibyo yari arimo aravuga bidafite sens ko kandi autorité na organisation zinshi zo ku isi zarabivuze zirasubiramo donc twese turi d'accord ko ibyo ibirimo biraba mu Rwanda muri buriya rubanza rwa batanu ukuntu yagezeyo bitari legal rero ahantu hose Busingye ajya barabimusaba ahantu hose Biruta ajya biramusaba ahantu hose Kagame ajya naho barabimubaza donc kiriya kibazo naho kizajya bagomba kuzemera bamurekure kuko natwe ntabwo tuzabeshya amaboko tuzakomeza twaforme abantu nuko urukiko rwagiye rugenda twagiye tubwira abantu bose bari concerne ano ma radio tukunda kuganiriza abantu tukunda gukora interview tukunda kwinforma abategetsi bo ku isi hose organisation zibishinzwe Nations Unies tugenda tubabwira tube explica ukuntu bigenda nabo bakabyirebera nabo bakabona injustice irimo iraba nabyo rero bakajya kuba kubibaza u Rwanda kuko nimba u Rwanda rushaka gukomeza gukorana n'ibindi bihugu ugomba kwemera bikarespekta amategeko les droits humains na les droits za international za z'ibindi bihugu byose ko basinye ibemera rero ikindi nacyo dufite ko bagomba kubyisobanura buri gihe byerekana naho ko ni théâtre ni n'importe quoi kandi inyuma bagerageje guhitisha ntabwo byahise Karine hari ukuntu bajya bavuga mu Kinyarwanda ngo umurozi yica benshi akaruga benshi ariko akazazira uruhinja mu by'ukuri turabizi ko wowe Karine nta hantu na hamwe waba warigeze kugaragara haba mu bijyanye no kuvugira abantu cyangwa gusaba uburenganzira nkeka ko bwari ubwambe icyabiguteye arakarengane k'umubyeyi wawe wabonye ariko ukaba umaze gufata indi ntera aho noneho atari papa wawe wenyine uvugira kubera yuko ibiba kuri papa wawe biba no ku bandi banyarwanda benshi cyane iki kintu ukibonaho ute kubona umuntu nkawe utari warigeze urota wenda kuzibona urimo uvugira abantu usabira abantu uburenganzira ukajya gucya mu gitondo bigaragara ko akakanya noneho urimo uvugira ntabwo mfata urubanza rwa Rusesabagina nk'aho ari rwe wenyine Rusesabagina mbona ari sembore y'abandi bose barengana ubwo tuba tuzanye muri aba Kizito bose bishwe tukaza n'aba bakarasira bose barimo gufungwa tukazavuga bari aba bafunzwe igihe kirekire ba Ingabire tuba dufitemo n'abariya ba Idamange barimo kugenda bafungwa bazira ko babarije rubanda mu bintu baba bagenda batura hejuru amapolisizi ya leta bagenda batura hejuru aho ushobora kwitekereza ugatekereza uti mu by'ukuri mu gihugu gifite abadepite gifite sena gifite abaministre ukabona aho perezida afata rwose
amafaranga akayashura mu bintu nka biriya byo kuneka abantu bya Pegasus. Turabizi ko ni ibintu bihenze cyane kuneka umuntu umwe, bavuze ko bishobora kuba bifata hafi mu 100,000. Bareba aba bantu 300,500 bavuga banetse, ugasanga ari amafaranga menshi yakagombye kuba yaraguze za kinine cyangwa za klorokine z'abana barwaye malariya muri Rwanze kuma ku Kibuye cyangwa impendezi. Utaragiye tujya twibaza tuti ubona ute ukuntu leta usanga ishyira ingufu mu gutagaguza ibyagakuriye ibyiza abanyarwanda mu mashuri, abarimu bakaba bahembwa nabi neza nk'uko ubu ngubu abarimu bose bahembwa nabi, aho umwarimu ajya ahembwa 50,000 mu gihe tuzi ko 50,000 utabonamo nayo ukodesha inzu muri Kigali, ariko ukabona ko babona ziriya za miliyoni magana miliyari zo kujya gushora ngo bajye gukurikirana kumviriza umuntu nka Karine. Karine, biriya bintu bibona gute byo gufata umutungo w'abanyagihugu bakagombye kuba ujya kugura uha amazi meza abanyagihugu, ukora uburezi bwiza nk'uko nabivuze, bahemba abarimu neza, ariko ukabona ko bayakoresha mu guhangana n'ikinyoma bashyize ku rubanza kwa papa wawe. Biriya bintu wowe bibona gute, leta nk'iriya niyihe nama ubona wayigira aho kugira ngo birirwe barwana nawe, bakagombye kuba bakumviriza bakumva ibyo usaba bakabikemura, ariko noneho ubona ko bagenda noneho ubwo bongeraho n'ibindi byaha nk'ibi ngibi bongeyeho. Karine, deja mbona yuko icyo nzi ko nuko the IMF, the International Monetary Fund, ivuga ko u Rwanda ari the 18th poorest country donc ku isi yose, nicyo gihugu kikennye number 18 muri lista ya poorest countries, right? Ku buryo kumenya yuko ayo mafaranga y'abantu bayikeneye, y'abantu abana barwaye, abantu bashonje, bakayadepensa bakayakushimisa baza kunyumviriza kandi nta cyaha nakoze, nta kintu kibi nakoze, icyo tukorera ni ukuvugira papa, byerekana priorite zawo. Priorité, nagaru gukorera ni igihugu, nagaru gufasha abantu barwaye, le paysan barwaye bakeneye attention, priorité ya zabo ni ugucecesha abantu, kwantimida abantu bafite barimo barerekana injustice na corruption yabo, kandi nabyo biteye agahinda. Nabyo ntekereza ko kwangana bigomba kuba binaniza, kuko ntabwo nzi nimba buriya mbona yuko ari uko batwanga nuko bashaka kuducisha. Karine, ukiri aho ngaho ntabwo mbaciye mu ijambo, hari uzamuye akantu keza wavuze uti kwangana bishobora kuba binaniza. Turebye koko Businge imbere ya kamera za CNN, umugabo ni igisenzegeri yarahwereye, ntacyo afite cyo kuvuga. Karine, na kari gaciyemo. C'est ça, nuko ni vraiment nuko bibananiza, bagomba no kwibuka ibintu ma bavuze mbere, nago nabyo ntabwo byoroshye, kuko niho byerekana byexpose à la réalité y'ukuntu ibintu bimeze, kandi y'ukuntu bimeze ntabwo ari byiza, ni nayo mpamvu bashaka gukomeza kwintimida, kwarsela, kucecesha, kushimuta, kwicana no gufunga abantu babyerekana. Kandi ahubwo icyo bagombye gukora ni ukumva abo bantu bagashakisha isolution kuri ibyo bibazo, ibintu bigende meilleur abantu bose. Ikindi navugaho y'ukuntu bino byose bino turimo kuri ibintu akantu wari wavuze kare, ni uko pour moi ukuntu ngiye mbibona na famiye yacu yose yahagurutse ego ni kubera papa, kandi ibyo twaje kumenya twagiye natwe twiga tubona tu découvres abantu benshi bari muri ibyo byago, abandi benshi na papa yavugiraga ino myaka yose ko bagerageje bamwirukaga inyuma bashaka kumwica, natwe twaje kubimenya, kandi biteye agahinda kubona ukuntu situation imeze uyu munsi. Icyo mbibonaho ni uko ari responsabilité yacu twese, ni uko famille yahagurutse pour papa et pour tous les autres. Abantu bose ni responsabilité yabo, iyo ubonye ikintu kiri injuste, iyo ubonye iyo umuntu akubwiye ngo ino karamu ni white kandi wowe ubona ari black, ukemera ngo ni white, nawe uba wemeye ko baguhenda, uba wemeye ko bakujijisha, kandi ibyo ntabwo ari just, ahubwo
ni responsabilité yacu yo twese yo guhaguruka pour la vérité tukabyerekana tukabwira abacu n'abandi barengana tukababwira icyo naje kubona nabyo nize nuko abantu benshi mu Rwanda babaye traumatisé par le régime ya Kagame bara bafunga abantu bakabikica abantu bagatuma abantu batagira no façon yo kubaho yo gukorera amafaranga yo na famille bakazi separa na confiance et trust ishobora kubaho abantu babaye traumatisé par abantu bagombye kubagirira neza bagombye gukora ku buryo ubuzima bwabo buba meilleur. Donc icyo aho dushobora kubitsindamo aho dushobora ibintu bishobora kugenda myo ni gabantu nuko abantu bakeneye gukorana kuba kuza ensemble itwese duhagize se tukagiza tukabikwerekana iyo injustice tukabivuga nago bazashobora gukontrola abantu bose bahagurutse icyarimwe bavugira human rights bavugira ibintu biri just donc aho ngaho nkurikije harimo ugeze umuntu ashobora kwibaza ati Karine Kanimba izi mbaraga urabizi Leta y'u Rwanda iba yateye ubwoba yahungese abantu yagutumye abantu impande n'impande nta kiba batakoze kugira ngo utangire no kugenda wikeka uhura nawe wo mu bisikana hariho hose izo mbaraga zo guhagarara ku kuri uzivana hehe hari abantu bashobora kwibaza bati buriya mwana w'umukobwa akiri mutoya ariko mu by'ukuri kuraje afite imbaraga zo kugira ngo zimutere gukomera no kuvugira ntabwo ngiye nkibyita kuvugira papa we kuko aho bigeze ndavuga ngo ni ukuvugira rubanda rudafite ubuvugiro kandi mu by'ukuri birakwiye nta nubwo biteye n'ikimwaro ahubwo byo wa mugani biteye n'imbaraga ni ibintu bishimishije nko kubona muri sosiyete nyarwanda dufite umwana w'umukobwa nkawe ushobora kuba arenga iby'ubwoba akarenga ibya munyangire akavuga ati ikibi ni ikibi tugomba kucyexpose izo mbaraga muzivana he Karine Bon, papa yari atwigishije byinshi kuva turi abana tubona ukuntu akora ukuntu akunda abantu ukuntu afasha uwo ari we wese uza kumusanga cyangwa akagufasha gushaka des solutions iyo we atazifite n'urukundo yatweretse famiye yose n'abantu yarokoye muri jenoside muri Hotel de Mille Collines n'ubuzima yakomeje kugenda malgré menace malgré yashoboraga guceceka akajya kugira ubuzima uri calme ahantu n'abatamuderange na ni option i Kigali barayimuhaye warabyanga aravuga ngo ntabwo nshobora kuba mfite ino platform ino attention ngo sinye koleje kugira ngo mfashe abantu kandi twagiye tubibona nubwo nubwo byagenze nabi bakamushimitsa bakamujyana ariko nyuma ye afite famiye yatweretse inzira kandi natwe turimo turagerageza gukora ukuntu tubishobotse tubyumve dabord kuko ni byinshi tutumva dukeneye kukomprona kugira ngo tushobore kubivuga neza no kuvugira abandi bose tutaramenya ukuntu tubivuga n'ikinyarwanda par exemple natuze mvuga igifaransa n'icyongereza ariko ano mezi yose ko ngoma kuganira ikintu kinyarwanda kugira ngo nshobore gukomunika namwe mwese cyangwa no kumva ibirimo biraba mu rubanza ni ikintu cyatumye gituma dukora twiga ibintu buri munsi dukora effort buri munsi kandi bituma tushobora na tubona l'importance y'ako kazi turimo pas seulement pour papa pour abantu bose ariko franchement navuga ko ari papa waduhaye iyo exemple kandi twizereka n'abandi bose bazakurikira Karine Lincoln niyo ugeze kuvuga ati ushobora kubeshya abantu bakeya mu gihe gito ariko ntabwo ushobora kubeshya abantu benshi mu gihe kirekire urabe ugasanga iriya Leta y'u Rwanda izakomeza gutungwa n'ibinyoma kugeza ryari ubona biriya bintu bizashoboka nkeka ko bizashoboka igihe kirekire ahubwo abantu batangiye kubibona twizera maintenant ko abantu batazakomeza gushyigikira Kagame abantu bazatangira kuba plus dur gushyira sanction n'abanyarwanda bazahaguruka sibemere kuba
traité injustement ariko cyeka ko nagusha nuko abize Lincoln yewe buze neza cyane nago nagusha ashaka kuzakomeza kubeshya abantu mu gihe Karine Kanimba nagira ngo noneho ikiganiro cyacu kimo kirakikira ku musozo nkomeje no kugushimira cyane rwose kuba iki gihe uba watuboneye ntabwo biba byoroshye cyane akazi kenshi muri munda akazi muba mufite akazi kenshi cyane ariko iyo mutuboneye umwanya nk'uyu nguyu kuri radiyo y'ubumwe tuba tuvuga ngo ni iby'agaciro tuba tubashimira cyane muri rusange nagira ngo ufate ijambo ryawe ryo gusoza nkusaba nti niki wabwira bariya abategetsi ba Kigali kugira ngo bahindure ingendo mu bibazo bireba abanyarwanda ntabwo mu bibazo bya police sabagina wenyine ingebe ngumya kuvuga ngo police sabagina yaje ari nk'ikimenyetso kigaragariza isi yose ko mu Rwanda hari akarengane isi yose ko mu Rwanda nta butabera buhaba abantu barenganywa abantu bambura ibyabo abantu babicwa abantu baburirwa irengero abantu bashimutwa ariko ibyo byose barabihakanaga buri munsi barabihakanaga si uko abazungu batari babizi bari babizi ko biba kuko amasatelite yaba yafite ariko byose baracecekaga ariko nkabo bamvuga ngo irishimutwa rya papa wawe ariwe Paul Rusesabagina Kagame n'agatsiko nta kintu bazabihungiraho kuko nkeka ko babikoze bazi ko bagiye kubibyaza inyungu za politike mu gucecekesha abantu nicyo banabikoreye si uko batari bazi yuko ibyo bagiye gukora ari ibyampuzamahanga kandi bishobora no kugira ikibazo cya diplomasi ariko no bo bari abantu bo ikintu bareba ni ukuvuga ngo ni iki cyatugumisha ku butegetsi ni ugucecekesha umuntu uwo ari we wese ushatse gufungura amaso abanyarwanda cyangwa kubavugira niyo mpamvu mpamubona nk'umuntu nka Kizito aza akavuga ati urupfu ni urupfu n'abandi bapfuye bagomba kurira no kuririrwa bakaba baramwishe tukabona umuntu nka Idamandi yavugiye abaturage mo hagati muri guma mu rugo ati nzayisha abaturage ukabona bahise bamwirukankana cyane bagiye kumufunga ukabona umuntu nka Karasira nawe uvuga kurabona kandi kuriho koko ukabona bagiye kumufunga cyangwa bateganya no kumwica ukabona umuntu nka Barafinda bamuhinduye umusazi ku ngufu ariko bishe umubiri ibitekerezo bya Barafinda yababwiye Barafinda hari ikintu nzamwibukiraho Barafinda yigeze kuvuga ati Leta Kagame irwa vuga ngo abantu n'abanza yabazi abo basenyeye mu kiyovu cy'abakene aho bagiye arongera arabaza ati uwo ni Barafinda ati birwa bavuga ngo abantu n'abanzi banza abantu basenyeye ku kimicanga aho bagiye none bagiye no gusenyera abantu banyahe ariyo kibiraro ya mbere n'iya kabiri ati aho bagiye kubohereza barahaza kuko abo bantu bose basenyera ntacyo babahaye nibo bahunga bahunga bakitwa abanzi Karasa Barafinda niwe wavuze ati iriya leta niyo yishakira abanzi sinabanza ahubwo niyo ihemukira abaturage kandi ntabwo nagukunda bampemukiye ntabwo babantaye ku muhanda nkakuriya babikoze muri Banyahe ya mbere n'iya kabiri aho basenyeye abantu bari muri guma mu rugo imvura irimo igwa bagasenya abantu ugasanga imiryango n'impinja n'abagore batwite baraye mu mvura hanze babasenyeho amazu ibyo nibyo Barafinda yavuze ati Kagame yabazaho abo basenyeye mu cyuvu cy'abakene bagiye yabazaho basenyeye hariya kimicanga aho bagiye Barafinda ajya kuravuga ati abo bagiye gusenyera muri Banyahe bazaho bazajya cyo ni ikintu ubona ko gikomeye cyane kandi abantu birengagiza niba hari n'abanyarwanda babireba bakumva yuko ntacyo bitwaye hejuru ko Kagame yashaka kugira ngo atware kiriya kibanza cya kibiraro ya mbere n'iya kabiri ariyo babatije Banyahe dore ko iyo ugiye kwica agasimba ubanza ukakita amazina kugira ngo nuza kukwica atagira ugira icyo akubaza biba ni ibintu bibabaje cyane kubona famiye umukuru w'igihugu ishaka gutwara ibibanza by'abaturage 1600 bagashaka kubajyana mu buryo bw'amanyanga aho bagiye kubimurira ngo mu dushamburete udafite n'uburenganzira bwo kugurisha utazacana imbabura utazazamura murukwi mu gihe tubizi ko nabo bose bagiye kwimurirayo nta n'umwe ufite akazi batunzwe no gushabika batanabona nayo mashanyarazi cyangwa gazi yo gutekesha ariko ukabona ko bagiye bafata nk'umuntu wari ufite umutungo we uhagaze miliyoni 50 bakamuha inzu ifite n'uwari ufite inzu ihagaze 1500 ukibaza iryo janisha n'imibare aho ministre wa finance yayigiye niba barize ikibeho cyangwa ikigoroba simbizi kuko ntushobora kumbwira ko umuntu afite umutungo wa miliyoni 50
ukamuha ingurane y'agashamburete ingana n'ufite umutungo wa 500,000. Urumva ni inshuro ntazi umubare. Ariko bikwerekana ko kwari nko kwirukana abantu bati mutuvira aho ngaho twitwarira ahantu. Kandi kuko byagiye biba ahantu henshi cyane bagiye basenyera abantu bababeshya ngo bari mu bishanga cyangwa bari mu manegeka, mu gitondo ugasanga bahahaye bene wabo cyangwa bari abo bita abashoramari. Ariko tumaze kubimenyera, Kagame agenda akazana Abahinde cyangwa Abarabu bakaza bitwa ko ari abashoramari, ku mu by'ukuri ari abakozi babo bakoresha amafaranga yabo. Twagiye tubibona ahantu henshi cyane, amasosiyete ajyaza ariko akaza mu izina ry'aba foreign investors, ariko mu by'ukuri hari Kagame na FPR barimo kubakoreramo. Ukabona ko mu by'ukuri ari ibintu bibabaje cyane. Nanjye na pose ni Karine, urebye akababaro k'abanyarwanda n'ibibazo abanyarwanda bafite, wasoza iki kiganiro ugira inama ki ya leta ya Kigali? Ibyo barimo gukora barabizi, n'icyo bakagombye gukora barakizi, cyane cyane ko babizi ko bahohotoye porosesi Abagina, kandi si yose irimo kubareba. Nkurikije uko nayibonye maze iminsi nkurikirana, hari abo Banyamerika bari bamushyigikiye. Ibyo aribyo byose biriya biganiro tuba tubona Abanyamerika za CNN zibwira, ziguha ibiganiro watanze kuri CNN, Abanyamerika bose baba babikurikirana. N'ikintu kinatangaje cyane nko kumva ko n'ibiganiro baba baragiranye na bamwe mu bategetsi ba Amerika nabyo baragiye babyumviriza. Ibyo biba bivuga ko utarikiri mu rubanza wenyine, buriya bishyize no mu rundi rubanza na biriya bihugu, yaba Amerika yaba Ububiligi se, biba ni urubanza rukomeye cyane rwa diplomasi. Buriya bashinze ni atake, ni igitero bagabye ku bihugu bitandukanye. Twumvise ko bumvirizaga na bamwe mu bategetsi ba Uganda, ba Premier Ministre, abakuru b'ingabo. Twumvise ko Burundi bumvishije bariya babunyoni bose babumvirizaga. Muri South Africa twumvise ko bumvizaga nkuri ya Perezida Ramaphosa. Bikwereka ko Leta y'u Rwanda imeze nk'umuntu urimo gukoresha imbaraga za nyuma, kugeza n'aho noneho barimo gukora ibintu nabo ubwabo bibashyira ku kagozi. Navuga ngo bo bonyine barimo barashyira kakozi, barimo barimanika mu kagozi, kubera ko barimo barava ku cyaha nyirizina bari barakoze, bakaba noneho ahubwo barimo kwataka n'ibindi bihugu. Kuko nkeka ko ibi bakoze ku kiganiro bakoranye na Premier Ministre w'Ababiligi, cyangwa icyo baba bakoranye na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Amerika, nkeka ko ni ibitero bikomeye bakoze bya diplomasi kandi bizabagiraho ingaruka. None mu magambo makeya wasoza ugira icyo ubwira bari abantu ba Kigali, ndetse ugira n'inama cyangwa icyo wakangurira Abanyarwanda nabo muri rusange, kugira ngo bakomeze gushiruka ubwoba no guhagarara ku kuri, cyane cyane ko ngiye buri munsi ngiye Francois mutuye mu ngo nzababwira ngo niba uzi ko urimo uhagaze ku kuri uzakuharanire naho haba harimo gusigaramo ubuzima. Kuko buriya nicyo bavuze, ikibazo ntabwo ari ugufungwa, ikibazo ntabwo ari ugupfa. Nkuko Nkurunziza perezida nyakwigendera Nkurunziza yabivuze, ikibazo si ugupfa cyangwa gufungwa, ikibazo ni ugupfa nabi. Izina ryawe ntirizigere ryibukwa ku cyiza ryakoze cyangwa ryaharaniye. None Karine, ijambo ni ryanyu. Murakoze cyane François. Navuga yuko conseil naha Kigali gouvernement iri mu Rwanda ni kwemera ku respecta nimba réellement icyo bakorera ari abanyarwanda, nimba réellement bafite bari les intérêts ya peuple ari cyo kintu bashaka bakorera. Ariyo mpamvu babyuka buri munsi bakoreriya gouvernement, nibabyerekane, nibareke kwica amategeko international, berekane réellement que intérêt z'abantu du peuple rwandais ariyo priorité. Nimba atari ibyo babeho bareka abandi babyerekane. Cyangwa naho ikindi yindi conseil nabaha nuko nabwira abanyarwanda bose abo mu Rwanda n'abari hanze, nuko twese tufite pouvoir, buri muntu wese afite ijwi, buri muntu wese afite perspective, kandi umuntu umwe nawe ashobora gukora difference. Donc umuntu umwe avuze yohereje na message imwe ivuga ukuri itandukanye n'abandi bashaka kubeshya, ubuhinduye deja
l'esprit Zavandi va nous va donc on voit c'est là on va dire que Harry va nous attendre qui va vraiment nous attendre comme tu vois qu'on va faire tu vois Harry a mis ses pouvoirs du coup il est venu il va nous il est magique oui quoi c'est à dire que vous gardez beaucoup de ou du coup il partage à nous pour venir à what is right. Rero nizeye ko bino birimo biraba bizaba exemple pour eux kuko tuzi ko bizaza mu minsi ije nuko ntabwo bizaba plus facile mu Rwanda abantu ibindi bihugu birimo birifashe nka kuriya baba bagiye kumviriza Abanyamerika bumviriza n'abibigi à travers GSM Yangye bishe amategeko ku buryo niba kuri wavugaga diplomatie. Les règles de la diplomatie avaient été violées, la confiance diplomatique avait été violée, et trouver la cour va difficilement pour tricher. Le coup de tricher n'a pas été visé, quand il va vous fâcher en plein grand délit, conséquence, avaro, conséquence. Donc, les élèves, ils ont visé la leçon pour le gouvernement, une belle leçon pour la nouvelle Eva. Nabo batinyu ke baraguruke badufashe twese tujye muri l'ultime yo kuvugira abanyarwanda yo kuvugira akarengane no kwizera yuko hazaba différence muri kiriya gihugu. Murakoze cyane, twongeye tubashimire Karine Kanimba. Abanyarwanda, abanyarwandakazi, nk'uko Karine Kanimba bivuze, aravuze ati twese nk'abanyarwanda buri umwe yifitemo imbaraga zagira icyo zihindura mu birimo kubera mu Rwanda igihe cyose twakumva ko ukuri tugomba kuguhagararaho tukanakurwanira byaba na ngombwa tukaba twanagutangaho ikiguzi igihe cyose waba uzi ko uhagaze ku kuri urimo guharanira ukuri. Nanjye nkaba mbona ari ikintu gikomeye cyane nabwira Abanyarwanda nti Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, nk'uko Kayi nabivuze, nta muntu udafite imbaraga zo guhindura ibi byose bitubaho. Ibi byose bituho kubera yuko nitwe twabigizemo uruhare twemera ko dutsikamirwa, tuyoborwa butama, tuyoborwa buhumyi, ibyo kuko biza tubireba. Ariko abantu bagaceceka. Aho mpamvu mvuga nti mu by'ukuri twese turashoboye, twanze ikibi, tuguharanira ukuri, tukakurwanira. Kubera ko ntabwo ari kado iva mu ijuru igihe cyose buriya ikiremwa muntu niyo mpamvu Imana nkeka ko yaremye umuntu n'ubwenge no kugira ngo azashobore gutandukanya ikibi n'icyiza. Nongere mbwire Abanyarwanda, nongere mbwire izo ntore, abo bose bari mu gatsiko, bari mu buyobozi bwa Kigali, uko bizagenda kose munsi bashobora kuba bafite izo mbaraga barimo kwangiza zakagombye kuba zikoreshwa zubaka umuryango nyarwanda, zubaka igihugu, ariko bakaba bazikoresha mu bintu ubona ko bo ari nabyita nko kwikunda aho gukorera nation no gukorera abaturage, ukaba usanga bo basa n'abikorera ariko bakirengagiza ko uko bizagenda kose ntagahora gahanze ejo n'ejo bundi ibintu bizahinduka. Ese Businge ajya yibuka ko yabyaye, azasiga abo yabyaye hehe? Ese abo babiruta baje nsabiruta yari umuntu abantu babonaga nk'umuntu w'umunyakuri ajya atekereza nyuma ya FPR kuko ibyo byose ntazahinda ubu musaza FPR ari ikiriho, kuko ibiga mu bigaragara byo nuko FPR mu minsi ya nyuma ni ibintu byigaragaza kuko amakosa arimo kwivurugutamo uri umuntu utarimo kurwana n'iminsi ya nyuma ntabwo wabikora. Nkaho navuga ngo nyarwanda nyarwandakazi, rero nk'inama Karine yatubwiye ati umwe muri twe yifitemo imbaraga zo kuba yagira icyo ahindura muri kiriya gihugu. Nanjye kuri radio umwe navuga nti buri munsi nibyo duharanira, tuba tubwira abantu tuti ntimuzabe ba ntibindeba n'ubona ikibi kiba ugaceceka. Kandi niyo wigeze kubivuga uti ku bijyanye n'uriya Mudage wigeze kuvuga ati ubwo bazaga bahiga abantu aba naba ntacyo navuze, bahize abajurifu ntacyo navuze, ariko njye bangezeho baje gusanga noneho ntafite uzamvugira. Aka kanya yo twabwira Abanyarwanda ngo igihe ni iki ko bitandukanya n'ikibi, bitandukanya na leta irimo kubavuruguta mu maraso, cyane cyane batagizemo uruhare. Byabibaje cyane kubona nk'abantu babyinjiramo nka uriya Vincent Rutaburiya nawe agiye kuba umuvugizi wa leta igiye iri hafi guhirima, azamera nk'urya wari porte parole wa Saddam muri Iraq. Ubwo byamugendekeye barabibonye, bariya bose ubona ko bashobora kuba bibwira ko uyu munsi bafite imbaraga,
ariko ejo bucyana yandi ibintu bizahinduka abaharanira ukuri kwa kwina babwiye nti kinyoma kigenda na essentiel kikagireyo cyihuta bakagikeza ariko kuri kwifatira escalier igiye kuzagererayo cya kinyoma kikikubita hasi urugero naba hari kw'icyo kintu inkurugero rwa Karine Kanimba ha wigize atekereza ko ari igihe tuzaba tumubona muri diplomasi niko nzabyita kuko aka kanya niba dushobora kumubona isaha yose kuri CNN yakagombye kuba akora ibindi iyo hataza kuba ariho akarengane muri kiriya gihugu ariko tukaba tuvuga tuti kuba bizagenda kose tuzagira abantu b'intwari intwari zigenda izindi zihinguka Karine ni uwo gushimirwa nkaba nasaba n'urundi rubyiruko abana b'abakobwa ko bagomba kumva ko igihe cyose muri za principe abantu bajya kwiga ku ishuri ugomba kumenya ko ugomba guharanira ukuri kurengera ikiremwa muntu utitaye ku nyungu zinda z'umuryango umwe cyangwa z'agatsiko bashaka kumva ko bagomba kubaho bo bonyine ubundi byapfa byakira ntibigire icyo bibabwira nabo navuga nti banyarwanda nyarwandakazi igihe ni iki nk'uko Karine Kanimba yabidusobanuriyeho twongere tumushimire muri studio za radio y'ubumwe turabizi ko ari umwana mu rugo tukaba tumushimiye cyane na ikipe yose mwaba mukorana kandi banyarwanda nyarwandakazi nkaba nakongera kubasaba kugumya kuba inyuma y'uyu muryango kubera ko ni ibihe bikomeye barimo ariko kandi ku rundi ruhande twavuga ngo urubanza barimo intambara barimo barimo arwanya intambara yacu ku ruhande rwacu kuri side yacu twagombye natwe kubigiramo uruhare byo kuvuga ngo uratinya mbona ko nta wakabyitwaje kubera yuko uko bizagenda kose kutagira icyo ukora cyangwa kurebera mu mategeko yo mu Rwanda nyuma ya Jenoside hari abantu batagize icyo bakora aka kanya bakatiwe burundu ngo bararebereye ntacyo bakoze aka kanya rero hari abantu bari muri Kigali bari abayobozi bose birirwa babona Kagame na Krachnikov n'ibifaru bakumva ko ariho ubuzima buzarangirira ariko nababwira ngo banyarwanda banyarwandakazi bayobozi ba Kigali Kagame na FPR bazagenda ari ku Rwanda n'abanyarwanda bazahoraho ibyo ni ibintu bizahoraho nibyo Karine yema avuga ati buri mwe wese yifitemo imbaraga kandi igihe kizagera ibyo bintu tuzayibona biba amaso y'irihangu kubera yuko turabizi neza na Kagame arabizi neza agatsiko karabizi neza ko ibyo barimo bakora barimo barishyira mu mugozi barimo barimanika kubera yuko icyo bakagombye kuba bakora bakagombye kuba bumva ibyo umwana w'umukobwa nka Karine Kanimba aba ababwira cyane cyane ko bijya bimbabaza cyane nko kubona abategetsi bize amategeko bize ibijyanye n'uburenganzira bwa muntu bashobora guperisevera muri ereri ni ukuvuga gukomereza mw'ibyo byaha by'inyoko muntu babashinja ahubwo nuko bashobora kubikora bamva ngo ibyaha byose ejo hazaza haba ari abambari ba FPR bahe babyitegura ntabwo ari heza aka kanya ashobora kuba babaza abantu ariko bo bababaza mu minsi izaza nibo bazaba babaza ibyo babakoreye Karine Kanimba rero reka tubashimire n'iby'agaciro kuba twabagize muri studio za radio y'ubumwe murakoze cyane nongere nshimire n'abatekinisiye kuri radio y'ubumwe nk'uko bisanzwe iki kiganiro kwa mwari mwagiteguye kandi mwakigejweho nanjye François Mutuyemungu murakoze murakoze cyane François.